inama y'umunsi. Umukobwa mwiza cyane ukiri muto w'ikimero n'uburanga ashyira ubutumwa ku rukuta rwe rwa Facebook agira ati: ese nakora iki ngo mbashe kubona cyangwa se kurongorwa n'umugabo w'umukire? Ibyo ngiye kubabwira mwese hano ni ukuri. Mfite imyaka 25 y'amavuko, ndi umukobwa mwiza cyane utabyizera, ajye mu mafoto yanjye areba arasanga ibyo mvuga atari ugukabya. Ndashaka kurongorwa n'umugabo byibuze winjiza cyangwa se uhembwa 500,000 by'amadolari, ubwo ni hafi 1,500,000 z'amanyarwanda buri kwezi, cyangwa se wenda kanarenzaho. Mushobora kumva wenda ndengereye, ariko amafaranga ari munsi yayo muri New York ahembwa umuntu byibuze twagereranya n'uri mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe. Murumva rero ibyo nsaba ntabwo bikomeye. Haba hari umwe muri mwe uhembwa ayo mafaranga 500,000 by'amadolari buri kwezi, dutangire umushinga, dutangire duhuza amayira, cyangwa se mwese mwarashatse. Ndabizi ko bamwe muri mwe mwashatse abagabo b'abakire. Nashakaga rero ngo mungire inama y'icyo nakora cyatuma ngira amahirwe nk'ayo namwe mwagize. Umugabo ukize naba narigeze gukundana nawe mu buzima bwanjye we yahembwaga 250,000 by'amadolari. Kandi rwose urumva ntaho yatugeza ayo mafaranga muri iyi viziyo. Ubuzima burahenze. Hagize ushaka kumfasha muri mwe, icya mbere yambwira aho abize amashuri menshi kandi bakorera atari make, bakunze gusohokera, wenda akambwira nk'izina ryatumwe mu tubari bakunze kunyweramo, restora cyangwa se gym bakoreramo sport. Cyakabiri wambwira niba ari wowe ugiye kumfasha, wambwira bene nk'abo bagabo b'abakire baba wenda bari nko mu myaka ingahe ku buryo nagenda nzi ikigero ndi gushaka. Icya gatatu, ndashaka kuwamfasha kumva ni iyihe mpamvu abenshi mu bagore batari n'abeza, yaba ku masura yaba ari n'ikimero, bamwe mubona amenye babandi badashamaje rwose, usanga aribo barongorwa n'abagabo b'abakire, kubera iki? Naho icya kane, nshaka ko niba ari wowe ugiye kumfasha uri buze kunsobanurira ni gute umusore abasha kumenya guhitamo cyangwa se gutandukanya umukobwa yagira umugore na wa wundi bajya basohokana gusa. Gusa icyo nshaka ngiye ubu ngubu ni ugushyingirwa, ni ukurongorwa. Umukobwa amaze gupostinga cyangwa se gusakaza ubwo butumwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye yakoreshaga, nyuma ya comments ibitekerezo byinshi bitandukanye yabonye by'abamushima ko abayinyangamugayo akavuga icyo ashaka mu buryo bweruye hatazagira umusore umwibeshyaho, ibindi bitekerezo nabyo byari by'abamunenga bamutuka ko ari umunyabwenge buke n'ibindi nk'ibyo. Muri ubwo butumwa bwinshi butandukanye yaje kubona mu bw'umuntu umwe bwamukoze ku mutima, umugabo ashaka uhembwa 500,000 by'amadolari buri kwezi yaje kumubona. Ariko se uzi icyabaye? Umusore nawe yandikiye uwo mukobwa binyujije muri comment mu bitekerezo bitandukanye kuri bwa butumwa bw'umukobwa yatangaje. Umusore yagiraga ati: "Dear Miss Pretty, umwiza uhiga abandi. Nasomanye ubutumwa bwawe ubwitonzi bukomeye, kandi ntekereza ko atari wowe wenyine, ahubwo hanze ahangaha abakobwa batekereza nk'aho ari benshi. None munyemereye nagira icyo mvuga ku busabe bwanyu nk'umuprofesiyoneri. Amafaranga njyewe ninjiza arenze ibyo 500,000 by'amadolari uri musaba. Ndatekereza noneho mpura no kwifuza kwawe. Urumva ko aka kanya mfite icyo kuvuga kamemo." Nshingiye kuri buri ngingo yose watanze, hanze aha hagize ukurongora akakugira umugore ryaba ari ikosa rikomeye. Impamvu iri simple, iroroshye, reka nyisobanure. Dushyize ku ruhande utwo dusobanuro tw'amafuti wagiye utanga, urimo urashaka kugurana ubwiza bwawe amafaranga. Mbese wowe nuza n'ubwiza uzagutwara agomba kubwishyura, ibyo ntacyo bitwaye. Ariko se ubwiza bwawe buzamarwa n'iminkanyari, buzashira, ariko amafaranga yo ntiyagenda gutyo gusa hatabayeho uburangare bwa nyirayo. Amafaranga yashobora no gukomeza kwiyongera buri mwaka, umwaka ku wundi akiyongera, ariko ubwiza bwawe bwo ntibuziyongera, ahubwo buri mwaka, umwaka ku wundi buzagenda bugabanuka, buzagenda bushira.
kandi ndabyemera amafaranga ashobora kuba imwe mu mpamvu ituma ukunda umuntu. Ariko abaye ari yo yonyine, ntabwo iyo yaba ari mariage, ntabwo byaba ari urukundo, ahubwo byaba ari uburaya bw'igihe kirekire, long term prostitution. Umuntu ugeze aho ahembwa 500,000 by'amadolari, ntabwo ari ikigoryi, ntabwo yaba ari umusazi. Yego, ashobora gusohokana nawe, ariko ntiyakugira umugore. Igitangaje rero utanatekerejeho, nuko wowe byakorohera gukora ahubwo ukaba ari wowe mugore ukize winjiza ibyo 500,000 by'amadolari buri kwezi cyangwa sukana yarusha, kuruta guta igihe utegereje kubona umukire w'umusazi w'ikigoryi bene ako kageni wakemera gushyira umugore umeze nkawe mu rugo. Ndatekereza icyifuzo cyanjye kiri muri bimwe biribuze kugufasha. Inama y'umunsi. Nari musanga ikibazo kidafitwe n'abagore bakunda amafaranga, aba gold diggers, abacukuzi b'amabuye y'agaciro, aho gusanga gifitwe n'ababandi b'abasore b'abagabo biyerekana nk'ibirombe mu maso yabo. Kuri iyi si hari ubwoko bubiri bw'abagore. Hano hari umugore uzakorana nawe cyane ashyizeho umwete ngo mubigereho, mubigire. Ariko nanone hari wa wundi uzakorana nawe ashishikaye ngo akubone, akugire, kuko wowe wabigezeho. Ese wowe urashaka nde muri aba bombi? Nta kibabaza ko gushaka ukurikiye amafaranga n'imitungo ugatanga nyirabyo gupfa. Inama y'umunsi. Nitwa Claudette Nsengimana. Mboneyeho gufata uyu mwanya ngo nshimire mwebwe mwese munkurikira muherereye mu bihugu bitandukanye, by'umwihariko mwebwe mukunda inama y'umunsi. Imana ibahe umugisha. Nanagusaba wowe utarakora subscribe uyikore, ukande kuri ako kantu k'umutuku kanditseho subscribe cyangwa se sabone mu gifaransa, kugira ngo ujye ubasha kubona notification mu bambere igihe cyose na uploadinze ikiganiro gishyashya kijye gihita kikugeraho mu buryo bworoshye. Kandi niba wumva hari igitekerezo ushaka kunsangiza, either gushima se ikiganiro wumvise cyangwa se hari icyo unenga cyangwa se hari icyo wumva twakongeraho, ujye unyandikira muri comments, njya mfata umwanya nkazisoma. Commentaire mwampaye kuri buri nama y'umunsi mwumvise ndazisoma. Kandi nshimira cyane buri wese ufata umwanya we akambwira iki inama y'umunsi yumvise mwigishije. Imana ibahe umugisha. Reka tuzasubire ku kiganiro cyacu cy'ubutaha.